Kongera tubasuhuza rero mwese badukurikira mu kiganiro amakuru iyo muri karitsiye ni kiganiro kigera hirya no hino mu gihugu tukareba ku bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage. Ngiye bategura ikiganiro kandi ukibagezaho nitwa Nibishaka Jean Baptiste. Uyu munsi tugiye kuganira ku bakobwa gushaka bakiri bato n'ingaruka bibagiraho. Tugiye kwerekeza rero ahangaha twerekeje ni mu karere ka Rusizi, tugiye kwerekeza mu gice cy'umurenge wa Bugarama havugwa iki kibazo. Turabanza tuganire n'abakobwa bashatse bakiri batoya, hanyuma tuganire n'ababyeyi nabo bagira icyo babivugaho. Buryo bw'umwihariko umurenge wa Bugarama ni umurenge ukora ku mipaka y'ibihugu bitatu, igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'igihugu cy'u Burundi. Nkahangaha duhagaze inyuma yacu kuri iyi misozi ni mu ntara ya Kibitoki, hanyuma hakurya gato tureba naho ni mu gice cya Bukavu, ni muri karitsiye tubona hakurya ahangaha akabari kamanyura turimo kureba n'undi mugi. Hasi rero hagabanyijemo umugezi wa Rusizi ari utandukanya ibi bice bitatu, bivuze ngo abantu batuye muri iki gice kirangwa n'ubushyuhe bwinshi muri make. Nicyo tugiye kuganira batubwire nabo uko babona iki kibazo ndetse n'ingaruka kigira. Barasoza banatubwira leta niki yagombye gukora no gushyiramo imbaraga kugira ngo iki kibazo kibonerwe igisubizo. Ako kazi iki ntago ndi kugashaka. Nitwe Ingabire Mediatrice. Kabatuye hano mu mudugudu wa Gihungwe, akagari ka Kigenge, umurenge wa Nzahaha. Umurenge wa Nzahaha ni umwe mu mirenge yegeranye n'umurenge wa Bugarama. Hano rero twaje kureba muri iki gice nyuma yo kumva no kubona yuko abakobwa bashobora kuba bashaka bakiri batoya. Ibi bintu wabitubwiraho iki? Wowe ufite imyaka ingahe? Mfite 24. Wowe washatse ufite imyaka ingahe? Nashatse mfite 19. Hanyuma ku myaka 19 hari nabandi twagiye tugandura gasanga ni 19 inahano kubera iki 16 17 18 19 umukobwa yumva yashaka biterwa n'iki? Nanjye ntago nabimenya ntago nabimenya. Ubuse kuri iki 19 wumvaga mu bamwakuze umukobwa bayumva yashaka yakuze cyangwa barabafatirana? Hoya mu bamwabyumvikanye da koko hari n'igihe ushaka gutyo baranagusabye. Ye mwabyumvikana nyine mwakumva mwemeranyijwe kubana ukagenda mukabana. Ariko akenshi bikunda kuba wishingiye kuko mu murenge ntago bakemera ko mubana mutaruzuza imyaka. Ubwo mushingirwa ryari? Ni ukwishingira nyine. Kwishingirwa ni gute? Ni ukwijyana ku mugabo nyine aho mwasezeraniye mukabana. Kandi n'ahangaha rwose birahari? Ni birahari da. Yego. Ubona biterwa n'iki kudategereza ya myaka leta yavuze kugira mugire 21 mubone gushaka? Yego njye. Iki kintu cy'uko abakobwa bashaka bakiri bato hano wowe ukibona gute? Ujyanije n'imyaka nawe utubwire. Njye icyo mbibonaho abakobwa b'ino impamvu bashaka ari batoya nimba baterwa ni ubushyuhe bwa Bugarama sinabihamya, ariko simpamya kuko ari ubukene bubibatera. Yaza kuba bukene bubatera kuko abapapa babo barakora, ari inzara ibibatera kuko ababyeyi babo turakora. Ahubwo ndahamya kuko yenda ari imiterere y'ikirere cya Bugarama n'ubushyuhe bwawo, nicyo gitumye abakobwa hino bashaka bakiri batoya. Nuko mbihamya twumve n'uyu nguyu niko bimeze, niko biri, ntabwo ari ubukene cyane, bose barakora ku buryo 16 17 yagenda gashaka ahita agenda ntabwo atinda kereka atamubonye. Mama wowe urabi? Ariko nubwo bavuga ngo barashaka ntabwo ari benshi cyane, ntabwo bikabije cyane, ariko barimo ku buryo ngo banabize bakanabafunga. Ariko ndabage bega babaye nk'ababica, ubu ntabwo ari cyane. Ntabwo wowe washatse ufite ingahe? Njye nashatse mfite 22. Wowe yari yazamutse? Hari umukobwa twaganira aratubwira ati rero burahari rya ababyeyi babona batangiye kureba nabi ubanza kugera 18, ibyo bintu ntabwo byabiriho byo mu muryango? Oya, iwacu mu Bugarama ibyo nibibaho. Nta mubyeyi ureba umwana igitsure kuko atangiye gukurira mu rugo, ahubwo umubyeyi we arushaho kubwira umwana amwihanganisha, amubwira ngo igihe nikigera kiba azajya gushaka. Ahubwo gushaka kw'abana bato nibyo biba bitubera ikibazo kituma baza gushaka ari batoya, kandi ababyeyi bafite ibyo kurya babagaburira. Urase ntihaba ari abahungu babashuka cyangwa ni abakobwa bumva barebera ku bandi bakabona bari gutinda mu rugo? Mbo kuri ibyo rero ari igihe abakobwa bareba ati se ko maze kufundura amabere ahungu aho iminsi ni kunsiga, bigatuma umukobwa aheraho kwiba avuga ati yenda ari igihe n'abandi kurengerana kujya gushaka kandi agashaka akiri mutoya. Icyo kintu urakivuga iki? Ibyo niko bimeze, ntacyo mpinduraho kuko twese dutuye ahangaha turabizi. Ni ukuvuga ngo umukobwa hano yagize 20 yatangira kumubona nk'uwarengeranye? Yaba yashaje ntabwo, ahubwo hari n'igihe batamutereta.
hari je batamuterete je ndabafite maze kujya 25 ariko bona nta kibazo afite kuko wenda yarize nubwo abantu bavuga nyine ngo yabuze umugabo ariko ntabwo mu 25 afite 25 ngo ariko afite akazi ariko abantu bagira bavuga ngo yabuze umugabo ngo ndavati mureko umukobwa wanjye abanza kure ubwo rero ntabwo isa yiragira kugira ngo ashake kuki se iyo batangiye bageze muri 20 hano babona yakuriranye yabaye inkumi iyo mvugo yabo bagiranye n'abandi bakavuga ngo wenda ngo ashake ari indaya bakavuga amagambo menshi hano ni uwo muco barawugira cyane hanyuma leta y'u Rwanda mu mategeko yayo yavuga yuko ku myaka 21 ariyo myaka yo gushaka bivuze ngo gushaka mbere yo bashatse iyo myaka itaragera bashaka nabate y'imyaka itaragera bamwe barishyingira nyine ugasanga leta nige igende biruka inyuma abangaba bafunga abandi bakabihorera nuko bimeze myaka ku myaka iyo 21 itaragera akaba yagiye ntabwo ashyingirwa aragenda nyine akishyingira abayobozi bwa bireba kwani ni buri bumukureyo bakarekeraho nyine bagashakana nyine bakubahana nyine bakabyarana bagashinga urugo bagategereza ya myaka iyo yuzuye batabajya gusezerana reka tugaruke noneho kungaruka bishobora kuba byagira cyane cyane y'abantu bashakanye ari abana birumvikana urugo rugukora barumeze mubona ari zihengaruka gushaka umukobwa kiri gushakana bakiri bato inzengaruka bigira mbo ingaruka bijya bigira nuko ubu mwana abagiye gushaka urugo agatangira kuruhanga kifite imyaka mikeye bikamutonda bigatuma umugabo atangiye kumufata nk'utazi gushobora kwanga urugo kandi ari wabyiteye kuko atangiye kurukora akiri muto ari ikindi cyatumye abana bacu batangira kujya gushaka akiri batoya urabona ko tufite ibihugu tuhanye imbibi igihugu cya Burundi n'igihugu cya Congo byabaye kuko abana bacu batangira gushakana n'abanyamahanga bobo ntibatakurikiza iby'amategeko ngo umwana afite imyaka 18 umwana afite imyaka 16 17 se byo niba byitagaho wajyaga gushidugwa ukabona umwana wawe yagiye gushaka muri Congo bwacya mu gitondo kumva wundi yashasi mu Burundi kuko tuhanye imbibe n'imipaka kuko iwabo nta mategeko ahaba arengera yuko umukobwa nimba agiye gushaka afite imyaka mikeya bashobora kubakurikirana abo basore bashaka abana bakiri batoya bigatuma noneho abana bacu n'abasigaye bituma nabo biba nk'umucyo ti nge uri yagiye gushaka afite 16 17 nge usigaye ufite 18 se kuki nge ntajya gushaka bigatuma n'abasore bino bavuga ati kuki abakobwa bacu baducika bakajya mu banyamahanga reka natwe tubashake icyo cyagiye kituma abana bacu bashaka ari batoya bitewe n'imico bagiye bakura hanze ibigo tuturanye imbibi nabyo nicyo cyagiye kibitiye yego tumatangiye kubibona reka duhere kuri uyu mama batubwire muratembera mukajya hirya no hino wa mugani uyu ntiwaba ari umucuturuka kuri ibyo bihugu bindi twegeranye ho bigenda bite ko mugenderana naho niho bagukora nabo niho kubashaka ari bato cyane muri Congo ni Burundi ibyo binabo birahaba ubwo rero kuko bakunda kwambuka bajya ku mipaka hariya n'abagira bava ngo bagiye gukora bagahita bashaka abagabo ubwo bino nabo babibona rero bagahita nabo babigana niyo mpamvu nuko duturana ibindi bihugu uyu mugabo aravuze atari ko hari n'igihe umwana bayatembereye abo bakongomani bo banza bashaka abana 15 birashoboka akavuga ati ko twiganaga ko twari turi mu rungano nange reka mitenye nango n'abasore bakavuga bati nidutinda abantu banyamahanga baramujyana niko bimeze ni tuza tubibona cyane turayibona cyane aka gapinganwe kameze gate mugabo mbo aka gapinganwe hari igihe umukobwa bariganye n'umusore noneho uwo mukobwa baba bafunze amashuri akavuga reka akore amafaranga noneho yajya muri Congo agata ashakayo cyangwa n'umusore yaza hano mu kongomani cyangwa abarundi baza hano mu Bugarama agata mutwara noneho rero agatatu wa kabiri kamugenda gute noneho yatatu wa gatatu akavuga ati nintinda bazangira nk'uwa mbere n'uwa kabiri agata nawe amutwara vuba muri bake abasore ba hano mu Bugarama barugarijwe yewe ni hatara ubwo rindira abafungura umupaka uzareba bazabatwara abamari katurebe ingaruka rero bigira noneho kuri aba bakobwa bashaka bakiri bato ya mama hayi washatse ufite 22 23 4 ushaka afite 16 ubona urugo agiye kubaka ariwe mu bijyanye n'urugo yubatse ndetse n'umubiri we mu bibyarire ni zengaruka bigira hari gihe benshi nyine usanga hari nk'abatinda kubyara kugira ngo bashatse ari bato n'abantu usanga bari bari kubyara indahekana hanigiye usanga urugo rwamugoye ugasanga bamara gushaka n'umugabo ugasanga ejo kabiri gatatu ari kumuharika abandi bagore kubera gusaza vuba ugasanga nyine ari mwingaruka birirwa bagwana buri munsi batongana ubona nyine ari nk'ubwana nyine baba barakoze nizo ngaruka biramugora cyane
Reka dusoreza hanga ikiganiro cyacu rero tubonye yuko mu bice bitandukanye by'igihugu agenda hagaragara abana b'abakobwa bashaka bakiri bato ariko bikabagiraho ingaruka. Aho twari turi rero nko mu karere ka Rusizi mu murenge wa Bugarama ndetse n'ikindi gice cy'umurenge wa Nzaha twaje tuganira n'urubyiruko twaganira n'ababyeyi mwabibonye. Ikindi nuko kuba umurenge wa Bugarama wegereye umupaka habaho kopera cyangwa se kureba ku bindi bihugu ugushaka bakiri bato nabyo bikaba byagira ingaruka kuri uyu murenge wo kugira imico nk'iyo ngiyo. Dusoreza hanga rero ikiganiro cyacu tubararikira kuzakurikira ikiganiro cy'ubutaha nge nari nibishaka Jean Baptiste mu kiganiro amakuru yo muri quartier.